Bye. Shining star. Warusi ko ubwiza bw'umugore cyangwa ubwiza bw'umukobwa ari umusatsi. Warusi ko se iyo ufashe umusatsi wawe nabi nawe ukubera mubi. Ese warusi ko iyo umusatsi wawe wabaye mubi bishoboka ko wongera ukaba mwiza? The week's shining star yabazaniye igisubizo. Wabarigize kugira umusatsi mwiza nyumuka kubera ingaro? Wabarifuje se kumusatsi wawe ubyibuha? Ese wigize wifuza kumusatsi wawe ugaragara neza ndetse ukaba muremure? The week's shining star irabagezaho byinshi. Sobanukirwa, menya nibi, sobanukirwa uko wafata umusatsi wawe. Hari ibintu bitatu ushobora gukoresha umusatsi wawe ukongera ukagaragara neza nk'uko ubyifuza. Umusatsi wawe ukaba muremure ndetse umusatsi wawe ukabyibuha. Ikintu cya mbere, menya igihe wamarizaho ibisuko byawe. Nimba ukunda gusuka imisatsi, ku bantu basuka imisatsi yabo irinde kwitukuraho ibisuko byawe. Urugero, niba usutse uyu munsi icyumweru cyashira ugahambura cyangwa ibyumweru bibiri byashira ugahambura, ntutegereze ko umusatsi wawe uzakura, ntutegereze kuzaba muremure. Icyiza rero, suka ibisuko byawe byibuze bimazeho ukwezi kumwe, amezi abiri se, na babandi bazi gufata ibisuko neza ndetse babigirira isuku bimazeho amezi atatu. Kuri babandi batajya basuka imisatsi yabo rero, bamwe bakunda kuvuga ko bafite umusatsi w'umwimerere original, ibuka gushyiramo ibituta mbere yo kuryama. Ibuka kandi gukoresha amavuta yoroshya umusatsi. Umusatsi wawe uzakura ku buryo bugaragara ndetse ku buryo bugaragarira buri wese. Icya kabiri, wowe udefiriza imisatsi, irinde kudefiriza inshuro nyinshi cyane mu mwaka. Wowe ufite umusatsi woroshye, defiriza byibuze inshuro ebyiri mu mwaka. Naho wowe rero ufite imisatsi ikomeye, byibuze defiriza inshuro eshatu mu mwaka. Ibyo bizafasha umusatsi wawe kutananuka, ugire igara rinini ndetse use neza.
ikintu cya gatatu wakorera umusatsi wawe ari nacyo cyanyuma. Buri gihe uko ugiye kudefiriza, ibuka gukata twa dusatsi dusoza, twa dusatsi dusumbana, twa dusatsi tw'inyuma. Ibyo bizagufasha gutuma umusatsi wawe ukura mu buryo bwiza ndetse mu buryo bugaragara. Umusatsi wawe ushashagirane, umusatsi wawe ube mwiza, nawe ujye useruka mu bandi bakobwa. Menya nibi, izajya ibazanira ibintu byinshi bitandukanye. Reka mbibutse ko ibi ngibi bireba abantu bari basanzwe bafite umusatsi mwiza nyuma ukaza gupfa, bitabujije ko nawe winginga umusatsi. Ibi ngibi ubikoresheje bitakugirira akamaro. Ariko reka nshishikarize babandi bagira umusatsi upfuka, babandi binginga umusatsi, ntimuzacikwe n'ibizakurikira. Tuzarebera hamwe uburyo wakuza umusatsi wawe mu buryo bworoshye, turebere hamwe uburyo umusatsi wawe utagomba gucika na gato, turebere hamwe uburyo watandukana kure n'umusatsi mubi. Ntimuzacikwe. Ngaye nguko rero, reka nizere ko ibintu bitatu by'ingenzi nababwiye nimubikurikiza, umusatsi wanyu uzakura mu buryo bworoshye kandi mu gihe gito cyane. Iyo ufite umusatsi mwiza kandi muremure, biranakorohera kuwufunga. Nanjye nafungishije ikaramu, nta kintu na kimwe cyakugora, ibintu byose biba byabaye byiza. Wowe utarakora subscribe, ndagushishikariza kuba wakanda kuri subscribe ahantu handitse subscribe mu ibara ry'umutuku, ndetse ugasangiza ino video inshuti zawe kugira ngo zidacika. Reka nshimire buri wese wakurikiye iki kiganiro, kandi nshishikariza umuntu wese ufite igitekerezo cy'icyo twazageza ku bandi cyangwa se icyo twamugezaho, cyaba icyerekeye imisatsi cyangwa ikindi yifuza ko twazavugaho, yakwandika icyifuzo cye muri comment tukazabishyira mu bikorwa. Imana ibahe umugisha, nawe utaha, nawe wikishe.